Ndo kwikorera. Natangiye kwiga mfite imyaka 3. Oya nyine kwikorera se. Kwikorera bwo. Nabitangiye ndangije segonderi. Oh, nibwo byahise bikubata. Nubwo ubucuruzi bwanyubutse. Watangiye ari nk'ingeso cyangwa ari ubuzima bubi? Natangiye nshora amafaranga yanjye mu bucuruzi. Nyine ndi kukubaza, wabitangiye ari nk'ingeso cyangwa ari ubuzima bubi bikohereje? Nta ngeso iba mu bucuruzi. Ndi kukubwira ibyo ukora tuziranye. Ubucuruzi, uvuga ngo ubucuruzi ukora. Ariko na biriya bintu ni ubucuruzi. Umwuga ukora. Mwishaka gupfobya akazi. Wabitewe n'ingeso cyangwa ni ubukene nyine busanzwe bwa karande yo mu rugo? Akareka nta ngeso iba mu bucuruzi, ahubwo habamo kwiyubaka. Bivuze ngo ni karande yo mu rugo. Bivuze ngo ni karande yo mu rugo rero. Karande y'ubucuruzi se? Karande y'ubukene bwo mu rugo igatuma nyine wishora mu byo wagiyemo. Reka nta bukene bwari buhari, ahubwo nashaka kwiteza imbere. Ukabona se umaze kugera kuki muri ibyo bintu? Nuko nitunze kandi nirihira. Witunze kandi wirihira? Usa n'uwiga koko kandi uwiga rutuwanga. Ubona uzabivamo se ugashaka umugabo nk'abandi cyangwa waranyuzwe? Igihe Imana izatangira umugisha umugabo tuzamushaka. Kandi warabaswe nabyo? N'ubucuruzi se? Ubucuruzi buba imbata gute? N'ubusambanyi. Mu izina rya Yesu. Ariko nabonye akavido bavuga ngo ufite gato we. Ubwo se mu byo navuze ntabeshyagara? Ntabwo mbizi kuko ntabwo nigeze nkabona. Ariko se ubwo mwabicucu mwe munkurikiye aha ngaha mwambabare mukankandaho ko mureba story igiye gutangira kuryoha. Nk'ubu nanjye bankanzeho tugatangira Mwambabare mukankandaho ko story igiye gutangira kuryoha. Coga yaje yize umushinga neza. Nk'ubu bankanzeho nanjye tugatangira story. None se ukuntu ibingana? Ndi kuri hafi 0. Niko cyoga. Ukunda ibingana biti bigiga. Ibisikuma. Bigiga nka Reka ntabyo nzi. Ibituritsa, ibirimbura, ukunda ibingana biti. Ntabyo nzi pe. Akunda ibya bwa busore bw'amadrede. Uraje wa. Ubwo se si ibifukura. Banza unkandeho tukomeze. Ibyo si ibifukura. Urabyita story? Toga mumushyirireho agatima kugira ngo story iryohe. Ibyo rata njuga. Agatima. Cyoga yaje yabyizeho neza. Niko cyoga. Ukunda ibingana bite? Ko numvise ngiye akanjye ukagaye. Ntabwo nakagaye, ahubwo ndi kwibariza neza ngo nsobanukirwe. Nakubwire. Wagendeye kuki ujya kutubwira? Kukubwira wowe ni gatoya, wagendeye kuki? Nyine wowe ukunda ibimeze bite? Oya banza unsubize, njye nayo ndi kukubaza. Nunsubiza, sansana PDG, sansana PDG. We banza umbwire cyoga, numbwira uti jewe ngendeye ku buraya mazemo igihe nkunda ibimeze bite? Kagira inkuru. Thank you Trezor, thank you Trezor. Nta buraya bubi iwacu, reka. Ngira gusa rwose. Uzi ko no mu gitondo. Thank you. PDG nanjye wandebye ukankunda. Abandi babibaza ku mugoroba. Karame muhire. Wakira abantu bangahe ku munsi? Thank you Trezor. Ngiye kwiryamira nta kazi njyamo. Abandi bana si bagakwiye kuba bari ku ishuri ku wa mbere ra? Kwa mbere nta classe mba mfite kwa mbere. Ii, rwose. Wakuroze nicyo akoze, wakuroze ntiyakarabye. Mana yanjye. Kwa mbere nta classe bitewe n'akazi ko ku cyumweru kaba kabaye kenshi. Nimugoroba baraye bamukinga. Trezor, thank you. Mugeze ku 2000, thank you. Cyoga. Oui. Waduhaye ubuhamya ariko tukazamura amacoin igihe yetaha ikibazo cyanjye. Ayo macoin yo mu buhamya bumeze uko sha, Mana yanjye. Ubundi hano reka Ahubwo hano Muhi. turabanza Banza tukagutunaguza. umbwire ahubwo. Urumva? Muhi, ko buri gihe aho ngusanze ngukandaho ukaba uttarankandaho. Ngaho nkandaho ubundi umpe n'ubuhamya. Wese Ndakwereka icyo bukora. mu bakiriya wakiye na Muhira arimo. Ndakubujije. Ntumbwe ngo utakubujije rata. Cyoga hashize byose. Umutangabuhamya Cyoga. Icyo muvuga ngo ariko asa ngo n'imboroko. Ngo kuwa mbere nta classe afite. Kwa mbere nta Aba shuri. yazirayemo. Cyoga bamyutse uzi tubwire. Wajuje. Mu ijoro ryashize wakiriye bangahe ibyo batumye utajya ku ishuri? Ubu nta kiriya ryari urimo. Ese sisitemu yawe yemerewe kwakira abantu bangahe? Nanjye nari Nasubize. ndimo. Kuko ndumva uhamya ibintu nk'uwari uhari, wari uhari. Muhire baramwakiye kandi yarabimbwiye. Sisitemu yawe yo yemera kwakira bangahe? Harya nkwakiriye kangahe? Ubwo inshuro Mbese Cyoga, nakwakiriye ku munsi nizo nemerewe kwakira. Sisitemu yawe yemerewe kwakira bangahe? Ukoresha software cyangwa ni hardware? Icyo ushaka uhite bityo. Hari imiti Cyangwa igira. byose urabikorera? Abahungu hano baramubaza ngo nababwira uburambe uwitwa Yakubwiye kuva afite imyaka 3. Umutaramu wanjye Imyaka 3. bita Sharifu aravuga ati uburambe ni imyaka ingahe? Cyoga tubwire. Abana Ako ngo wajuje. Ngo mbese Thank n'abandi ngo you. mbese Naje. Muhi, noneho ubwo umwanzuro ndagukira. Ubundi urajya unsubiza ikibazo ngukandaho agatima. Hari Okay, abandi let's bari go. kubaza. Si Hari abandi bari ugusubiza kubaza. gusa, ndasubiza uko birapana uko ubishaka. Hari abari kubaza ngo mbese Urasubiza ukuri. nk'uzaritaringa ugize imyaka ingahe? Bizaterwa n'umurimo nzaba nkora. Uyu ukora ubu ngubu. Ukora ubu. Ukoraho kuri gato. Nyagasani agutembereze je, Mana yanjye. Ndakubujije. Ndakubujije. Cyoga ni wowe wizanye, reka Ohoho, ko nanjye nzi gusubiza ra. Katugucunaguze. Nanjye humura nzi gusubiza. Aho ni sawa, upfa utabirakariramo ntuzagaruke. Reka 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 reka, ntabwo njye ndi igifuri. Oya, byihorere, none ko n'abahungu barimo barabifata no kuri YouTube. Babuhiye, hari ikibi navuze, hari ubusa nambaye. Amahame. Raturi proud n'umwuga wawe, bareke kukubwira ubusa. Bita ngo kindurasi. Ariko se wa mugani yararangije ra? Yadakubwiye ko mu Yarangije gitondo iki? ko mu gitondo nta classe afite. Ko numva ngo hari abarimu bajya bigisha b'abasomali ngo bakomeye cyane. Ahubwo dore ikintu natunguwe nacyo mu Rwanda: ujya kubona ukabona umuntu avuga ngo yiga kaminuza ariko ntazi gusoma neza Ikinyarwanda. Yes. Aba yareze mu mashuri aciriritse. Njyewe narumiwe kabisa. Cyoga. Ikinyarwanda, Icyongereza. Ikinyarwanda bro, ukumva umuntu Cyoga. asoma imanga. Va muri mute ariko. Ni umuntu ndi kuvugisha iruhande rwanjye. Undi mukiriya. Undi mukiriya. Umukiriya se? Erega Muhire wamaze kugenda, hinjira abandi. Wari uzi se niwe wenyine? Ndakubwira. Ehe. Shaka kukurangira Iradukunda. Ni Yakubwiye umusore ko wa daje. Iradukunda ntago ahari kandi akunda abasore ba Madrid, ntiyamaze kubivuga. Ariko se Njuga Tayifa mwagiye? Ndahari. Mwamuzanye ngo mumudarape hano cyangwa mwamuzanye ngo tumucunaguze? Ndimo kumva impuguke y'umunyeshuri. Ni intiti y'umunyeshuri. Wowe. Cyoga. Amen. Uri gutekereza iki? Uyu munsi urakira bangahe? Mana yanjye, ndashaka kuba mubo nakira. Ese ibyo bintu? Ata Iradukunda namukohereza. Ndumva babitinzeho kubwo nk'ariho ushaka ko nakira. Iradukunda umwakiriye waba uhisemo neza. Oya, ndumva ari wowe ubishaka Umutaramu cyane. bita Emma arimo aradushyiramo uturabyo Ushaka utwo kunyakira? twita uturoza. BG, thank you. Ushaka njyewe? PDG arimo ararohamo amaroza abataramu hano rwose. Urabona Muhire se atari we musore ushyitse? Emma, Emma, Emma. Cyoga, ushaka njyewe? Shyiraho kamera turebe musore ushyitse we. Emma rwose amaroza turimo turayabona tano kwa tano. Kamera yanjye ntabwo wambona. Yarahumye. Dore ibyo ibona gusa. Ni Kamera ngo ijya yaba ashaka gucunaguza. Aringuye kwa ya video ya Jay. Cyoga, dukubite utwo tuntu, tudukubite tutumaremo, tudukubite tutumaremo, tudukubite n'uturoza, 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 tudukubite, ntitubacike, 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 tudukubite we. Ariko manzi umugani wa Jay wazikuruye. Tudukubite tutumaremo, tudukubite. Mubise round trip. Tudukubite guys, tudukubite we. Twe ntabwo bari kutweditingira ngo hari diyoti week. Ejo ya navuye Chicago to Phoenix to Chicago again. Asante sana Twin, wataalamu Twin, wakomeje asante sana, kudushyiramo Twin. amaroza rwose. Asante sana kabisa. Twin wa Dudu, ayo maroza muyakubite tuyamaremo. Twin wa Dudu. Umva, murebe Cyoga mumukunde mukubiteho ubundi aduhe ubuhamya. Emma, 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 asante sana. Ngo Reka sibyo. udayinyuramo. Ariko muri commentaire abantu barebe ko aribo bajya bamfasha. Bashize mute, Cyoga. Thank you. Muri commentaire mwandike mumbwire ikibazo tumubaza. Steven aracyari hano ariko. Yagucana. Ntabwo byancanze, nakugiriye impuhwe. Kandi mubaze mutibagiye ko ari ugucunaguza. Uraje. Uraje. Bibuke gahunda nyabuna. Mumbarize muri commentaire ubundi ni mwe mujya mumamfasha. Winjiza angahe? Ninde ubajije ngo winjiza angahe ku munsi? Ngo nahaguruke barebe. Barebe iki? Barebe iki? Ndababujije. Umubyimba w'ababyimba. Tugahaguruka turebe afite umukiriya. Cyoga, wamubonye? Yoga ari mu Arahari. ari mu masengesho. Mfite umukiriya arimo aramubaza ngo nangahe. Taya arimo arakubita uburabyo hano. Ntabwo bari kumvikana ibiciro. Reka kiba gihenze. Cyoga. Ngo na gaze yarazamutse, nacyo kirazamuka. Guys, Baya hano. Turabura duke. Guys, turabura duke kuri twa tuntu, turabura duke, turabura duke. Reka kuri busy cyane tugutibure. Mumutibure, muzane undi muntu bita Nyirimpuhwe. Cyoga. Oui. Ubwo ntabwo Tugutibure ko ndi kubona wifitiye umukiriya. Akazi kabaye kenshi. Cyoga, ukunda gusarisha se cyangwa? Ngakabuno kareba. Witegereje neza ubona nsa nk'ukunda iki? Ngakabuno kareba imaka. Ndi kubona ukunda gusarisha. Arasa rwose arasa rwose n'umuntu. Ko nitandiye se ubu? Arasa ko n'umuntu unyunguta koko. None se ukunda imaka, ukunda Vatikani? Aho uhitamo nawe. Zigusubiza ntabwo ndi bukunde. Urimo urambaza ibyo bintu byose utaranankanda, ubanza unkande ubone kumbaza niba ushaka kumbaza. Wamubwira ndi yakurebesheje. Ushaka iki ngo tugukandeho tubyire rero? Ata akandi Shaka gatima. Galaxy. Taya, asante sana kabisa uko Galaxy. unafanya mambo mazuri. Urambwira ngo zimaze kuba zingahe? Nahita nkubwira, ushaka ko nkusubiza? Tayiri ndetse n'undi Galaxy. muntu wese wankandiye kuri turiya turoza. Washiraho icyana cy'intarese, urahita Ndamushimira ushyiraho cyane video. kabisa. Uracurika. Ahubwo iyi ndahita nyishyiraho nihuse. Uracurika se? Kereka icyo udashaka wowe shyiraho. Jay agiye kugacurika, ubundi tumushyireho icyana Ntabyo cy'intare. yakora. Banza ushyireho icyana cy'intare. Ubwo ni ubujura bushukana. Hari umukozi uhembwa atakoze se? Reka reka, twebwe iwacu bishyura mbere. Siko afite uburambe. Uzi kwitegereza. Jay. Ubwo se wambuye? Jay. Yo. Umwana uri igikondo ushaka ngo mugurire ukuntu ngo arebe uko yigenza, nta muntu, uyu muntu ari hafi ye. Ari hafi ye ngo ndebe uko mugenza. Uwuhe muntu? Wende ngo muhira aragukina findi. Iri he se? Ntabwo ujya nyirafindi. Toka uri he? Aba ijya nyirafindi iguruka. Toka uri he? Mubaze Cyoga. Genda i Karongi. Ewe da, nari nzi ngo uri i Kigali ngo nkurangire umuntu ugukubita nk'ijana. Karongi hariyo Mount Kenya se? Bagusature. Siyo mpamvu nakubwiye se ko uyu munsi ntaho njya, ndi i Karongi. Hey. Akazi bakaguriye mu ntara. Uri muri ya hoteli? Afite branch Wagiye mu nyinshi. yihe? Reka reka, nta hoteli mfite y'urugo. None Komeza ubaze. Abantu nta nimwe Uretse mbanze nsome ndi gusoma utwo bari kukwandikira. Nitwo ushaka kubaza nanjye? Emma, Emma, asante Natubonye. sana Emma, asante kabisa Emma. Emma, nanjye ungereho. Emma atanga utuntu turemereye. Ariko mwabonye Emma, icyitwa thank you. Mwabonye icyitwa intare, umwana w'intare, uburyo asa neza bro. Umva Cyoga. Guys, mwambabariye mukankandiraho utwo tuboro. Uraterekaho umwana Mwambabariye w'intare mukankandiraho utwo ucurike. tuboro. Mwambabariye mukankandiraho utwo Cyane. tuboro. Uri Mwambabariye gutinza abana mukankandiraho utwo kujya ku tuboro. ishuri, gira vuba vuba. Ngo iki? Gira vuba vuba. Vuba vuba gute? Wakwanya. Nuko wihutisha abakiriya se? Cyoga muramwirukankije. Dukeneye abandi batangabuhamya, ari bored. Dukeneye abandi batangabuhamya. Muramutumuye. Dukeneye abandi batangabuhamya. Ubutumwa bwe bwujemo kubeshya kwinshi. Ari kureba TV, ariko wacu. Muhire. Yo. Ubu nkeneye manegani zingahe ngo ngere ku 10? Gira se ukeneye zinga? Ni Ukeneye nkeya. Galaxy ebyiri. Ukeneye eshatu. Galaxy. Oya. Manega. Oya. Let me see. Ufite 8 magana angahe? Steve. 400? Steve. Steve. Steven 400 uri kubura icyatandatu. Steven yasinzira uri kumva hano atari kugura. Iradukunda we. DJ Adams nawe yasinziye. Nese bimeze bite bro? Fresh kabisa. Ese ndiri gucuranga imiziki? Nanjye numva umuziki wasaze. Imiziki iri kuvuga? Ya ni yawe, ni yawe iraduka. Yo muri Kamyutinga. Adams yasinziriye? Adams yafatiye. Adams yasinziriye. Abari hafi aho ntabwo yasinzira. Yafatiye? Umutangabuhamya aza Emma turatunara kudukanda kuri nde? Kuri Bruno. Emma yadukandira turoza rwose. Taifa. Yo. Uyu munsi ntabwo wakagiyemo, wicaye ku gaki. Harya yavuze ngo uri kunywa ka Margarita. Ku cyumweru ewana, ejo narakoze numvaga ndushyemo ndavuga ni wapi. Overtime wabonye. Nashyize umupira hasi. Wagira ngo uraryamye se ni style. Oya nicariye muri salo kabisa. Ndimo ndinywera ko bita ka Margarita. Margarita. Hano hari umuntu witwa M uri kugukandira utuntu. Arimo mwese ariko yabahaye amarozi kabisa. Ariko mwabonye uwitwa Sharifu Maajabu yakoze ankandira umwana w'intare. Ubundi Sharifu ni umutaramu. Uriya mujyama ewana nzajya kumureba Columbus mutwariye icupa ry'ibyeri rimeze neza cyane. Emma tukuzamure tugucunaguze nubwo uri kudukubita utuntu nk'utwo. Njuga ari ko atari kuzamura abantu. Akazi kamunaniye. Mtoto wa Simba, mtoto wa Simba, mtoto wa Simba, mtoto wa Simba. Ubu dukeneye abana b'intare, turebe umuntu ubona umwana w'intare mbere y'abandi. Abana b'intare. Arsenal byagenze bite ko Tayifu ko bari kukubaza? Arsenal yatsinze igitego kimwe. Yari finale cyangwa yari demi finale? Arsenal izatwara igikombe, isigaje match ebyiri zonyine kandi izazitsinda zose. Umufana wa Arsenal aho ari hose nankandeho. Hari uri kukubaza muri commentaire, sinzi ibyo negereye phone ngo mbigusome. Yitwa Okapi. Arsenal yatsinze igitego 1-0 ariko Arsenal yatabawe n'icyo bita VAR. West Ham yatsinze igitego mu minota ya nyuma, VAR iragisesengura iracyanga. Abafana Abona ba iki gikombe Arsenal izagitwara se cyangwa izatwara iki? Abafana ba Arsenal bari kurara nabi cyane, ariko ewana ubu benshi babaye inshuti ya VAR. Arsenal izagitwara. VAR. Arsenal sinyikunda. Iyo batsinze, abafana bayo status nibo usanga umva ujya ugira ngo basaze. Abafana ba Arsenal bameze nk'abafana ba Congo. Cyokora reka bagitware bro, reka bagitware, bari bamaze imyaka myinshi pe. Ujya usanga abatipe bose ku ma status ukagira ngo kandi tuba twabibonye twese. Sano nabo bajene ko bamfungiyemo hagati, ndavamo gute? Oji uyu ni wa Oji w'umutaramu cyane utanga za manegani na za watoto wa Simba. Uwuhe? Uwo bita Oji. Fresh Oji. Hari umutaramu ubonye Oji winjiye. Ngo Jay yagiye, ntari kuzamura abantu ngo tubacinaguze. Igihe arimo arotsa amabuno y'inkoko. Moderator, moderator. Batwiheresha. Yaduhaye moderator, yaduhaye moderator. Icara. Njuga nawe moderator yasinziriye. Njuga, icyana cy'intare ko kigiye kuza, ntabwo uri hano. Acyumvise nubwo ari mu bitotsi yabyuka. Ni saa 12, wunjuga agatotsi karamwibye. Z'igitondo. Ubu ni saa 12 zo mu Rwanda. Burakeye. Oya, saa 7 zigiye kugera ahubwo, ubu saa 1 zirageze. Bya bipeti byo mu Rwanda nibize dukubite story rero, bize duhe ubuhamya. Ya abataramu ndimo ndababona rwose bakora. Mambo vipi? Umuntu ukeneye kuzamuka, umuntu ukeneye kuzamuka niyandike muri comment. Ntibabanze banashyireho manigana, ariko barazamuka gutyo gusa. Abantu ariko reka ahubwo dusabe abantu bari hasi batapinge banasharinge live. Nabwo se habuze abantu bangeza kuri 11. Abantu menya bamaze kuryama bose. Ariko si igihe nagereye ku 8 hano hashize amasaha 3. Mbese ibaze ko wasanze ni ku 10 none n'ubu Ubwo ndacyari rimwe. Ubwo se ko byaturutse mu gitondo nkaba ndi ku 8 wowe Sha. Sibye ko njye nagiye nyasabira n'abandi. Ntago wasabiye abandi kundusha. Iyi boro bizasaza abantu. Siko umuntu ajya asakuza gusa bicuma urugendo. Siko umuntu ajya Irarucuma rwose. Nk'ubu najengera hano njya muri gym, ariko ndi kumva ntazi n'igihe naviriyemo. Nijoro nagiye kurya, nijoro nabivuyeho ndavuga ngiye kuryama, numva nta gitotsi mfite, ndavuga ati reka ndyameho ko nari mfite indi trip ndi buhite ngaruka. Ryabamo nk'amasaha angahe? Ariko bro, genda Banza utera bajya story kuryama. ukibagirwa Ariko buriya iyo ugeze. iradukunda. Yewe. Buriya kuri uvuze ngo bakugeze ngo kuri kangahe, nubwo wakubise akagaragisi nta kuntu wangeza kuri 2. Nanjye wenda akaba ariho ndirira ubu mpere muri Wanyara. Rega nakanze babiborotse. Reka reka. Aba bamuhira sinjye babagejeje aha. Muhe. Yo. Muhe, ko wari wabimbwiye ko uri bubikore nta kintu wakora. Njye nakubwiye ngo harimo 200 nayo maze guhereza 200 uriya amaze mubebe. kuyaha wa mukobwa yatangaga ubuhamya. Uriya mubebe ngo ndi kumuha ubuhamya none nta nubwo aduhaye, araduskaminze. Reba ukuntu bigenza umwandeho bana, none se ubwo ibyo Noneho njye yanjye. Njyewe. Njye yanjye ya mbeshu yayajyanye ihita imanuka, ntiyongeye no Nawe noneho Ariko naherutse ujya mu bikari. Wayamuhaye ahita freezinga, Wamukandiye ahita amanuka. akanyenyeri, namubwiye Naherutse ngo ujya reka mu barangize bikari. kuyaguha tugucunagure. Yirutse. Yumvise message ahita akanda, ahita agenda. Hani ntugaruka, ntabwo tuzakwakira ushaka wagaruka. Cyabiketse ko tugiye guhita tugicunagura. Yabiketse, ntimuzongere guha umuntu mbere y'uko akora igikorwa. Mwebwe Arabanza agakora. Umwana Ahari umwana rwose ntaza. Umwana yari yabuze Ataguhana. abakiriya, none abonye abamuha y'ubuntu. Ema, Ema, udutima rwose, komeza udusukume. Umva umuswera ashaka ngo rutimirwa, umva umuswera ngo ni rutimirwa. God bless you. Tayifa, umuswera ngo ni rutimirwa adukinnye kazungu na rara aravuze ngo sawa bye, safari ndayishoshe. Reka reka, ahita yari muri commentaire. Uyu mukaritasirirwa muri commentaire ari kumva. Dore njoga bari kuzamura amagalaxy. Guys, mwankanzeho nanjye kubera nk'iyo galaxy. Ariko se uyu rutimirwa ntituziranye ra? Congress. Umva rutimirwa, ibintu dukoze ni kazungu na rara. Wahoze utubeshya kuva kare ngo uraza kuza gukandakandaho, turagenda turakubanisha, uva Texas ujya California. Rutimirwa ni Ahagarara ni anyara mu bucupa ari kubumva. Ni igihuha. Ariko Yadukinnye kazungu na rara ndagasa. Yego, murabeho, safari ndayisoje. Mbafollowinge bahungu b'iwacu, kambafollowinge n'ubundi ni yare yare. Wamubonye Dedire iramubwira gukandira uwo n'umutarama. Ankande hose wenda angeze kuri 2 wenda. Noneho tayi Yo. Ibi bihungu byo mu makamyo, urumva iyo murimo muratera story nyine zimeze nkaho ngo ari za story ngo zirimo ba bijungu, urabona ngo biraza bikajya byandikamo muri commentaire, nibyo biba birimo ngo muvuge ibindi bintu, ariko biba bitisa. Biba bishaka kubaga. Jay, uzi story bakunda iyo bazanye nk'umutangabuhamya, ariko ari gushyiraho ukuntu bamugoma. Uzi ntarazamuka hano, nanjye ndi mu bahungu baba bazi sande. Ariko nabonye Mbere n'ubundi narazaga nkiyumvira ejo bundi numvaga yaravuze ngo azumva ariko ngo ubwa mbere yaranyoye, ariko ejo bundi numvise none yarongeye. Emma, thank you. Agira Thank ute? you, Emma. Ejo bundi narongeye kumva, sinumvise yarongeye kunywa. Yongeye agaruka yasinze. Ejo bundi narongeye ndamwumva. Oya, arige n'ubundi ejo Sande bundi sande se ajyamo namusanzeho. inzoga buriya. Ejo bundi Sande tera arasinda. namusanzeho, noneho sinzi ibintu yaraye kwibaraguza mpita Ariko nandika muri uyu ni Mitsutsu muri commentaire ngo uyu ni Mitsutsu w'umutara muri musendinga cyangwa? Ase koko Mitsutsu yatanga koko izi nyabarasanya? Natubabarire niba ari bareke kwiseba, ibi ni ibintu bakanda ku muntu. Ariko nabwo buzamuramo. Reka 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 reka, izi nta kigenda, nta kintu aha ngaha kiba kirimo. Ese tayi, wari uzi ko Mitsutsu ari uw'iwanyu? Mitsutsu ni uw'iwacu burasirazuba. Ni uw'ingoma ngo yakinye muri Etoile de l'Est. Ntabwo yakinnye umupira Mitsutsu yari Ariko afite taye Mitsutsu yari afite umuheto n'imyambi y'ingobe, yarahigaga, yari umuhigi. Tayifa we. Yo. Mubaze akantu niba bitagize icyaha. Byarangiye bite ibya bariya bataramu bawe bamwe mwakoranaga bashakaga kugukora mu jisho? Bariya bashatse no gukora mu jisho rya Jye. Ya buriya najyaga mbakurikiye ncecetse nkavuga asaba batipe ndabahera he, ndabahera he ngo nanjye mbabwire uburyo harimo umwe muri bo wanzengereje nakandiraga akantu. Duha amakuru, duha ubwira, tanga ubuhamya, tanga ubuhamya turatanga. Ntabwo natanga ubuhamya nona, ahubwo numva kuvuga nkavuga ni ubutayifa nyeretse nk'ubu. Tumenyanye gato nkamuha amakuru, noneho akabagira rimwe. Hari uwari ukumereye nabi. Ndambwira ati: "Wambabariye noneho ko inzara igiye kunyica uyu munsi." Ni wa muhungu wo mu ruturusu se hariya hepfo za nuza cyangwa? Uri gushaka kumumenya, uri hafi aho. Ni uwo ku cya, ni uw'ahantu bita ku mushumba mwiza. Umushumba mwiza kabisa. Navugaga ati: "Taifa, nk'ubu tumenyanye nkamuha amakuru, nkamuhereza na screenshot." Reka reka. Akamubaga, amubwira ati: "Iyi screenshot isaha iyi n'iyi ntabwo wakiriye ibi bintu." Ndavuga ati: "Reka nicecekere." Umva, bari bijanditse bashaka ngo kuzana ikintu bita za ndani. Ndababwira ni murazana za ndani, nge nzane za weni. Hari ariko bahise baceceka, babonye yuko amazi atari yayandi, baravuga ati: "Ibi bintu nitubikomeza birazana n'ibindi." Gisele and Serge Samu Karenzi umwangira iki Taifa? Ntago nanga Samu, Samu simwanga bro. Iyi ni Gisele wa Sandrine araje gutanga ubuhamya. Garura Muhire, Muhire yari Uwera yavuyeho, mugarure. Uwera Vanessa aje gutanga ubuhamya. Mugarure Muhire man. Dadi Leina nawe aje gutanga ubuhamya se. Rimwe umwe ariko uhise umanuka. Muhire ni mumugarure ya Muhire ya. namugaruye. Banjugunye Muhire ibishyimbo. niwe muntu uzi kwakira abatangabuhamya. Najya mbagufasha. Oya, Muhire njyewe nta kintu turi buvugane nanjye atarangiza kuri 2. Bintu wa mugani, umugani wa Jay uvuze ngo wari uvuze ngo trip igezeyo ngo ndabakatiye. Muhire nawe utegereje nawe gukatira abantu trip igezeyo. Uyu ninde muzamuye? Emma. Sandrine bite? Ni byiza. Uraryamye ariko? Ndaryamye. Amakuru yawe se? Ni meza cyane. Wajya video? Ndyamye. Nawe uri mu bantu bakora baryamye se? Mm? Uri mu bantu bakora baryamye? Bakora baryamye? Oya da. Wowe ukora iki? Mm? Wowe ukora iki? Sha, se ubu ni iki da? Ubu ntacyo. Ya, icara gusa. Mba ndyamye nyine. Reka da, ukabahutiza. Cyangwa ukora uryamye. Bishire mu Mbabaho isheni. Mbaho Ukora iki? neza cyane. Sandrine ufite imyaka ingahe? 30. 30. Kwita gusara. Iyi uri kubona afite ingahe? Nka 20. Agoko. Ndayifite n'abana babiri ahubwo. Reka da. Aye. N'umugabo se? N'umugabo kabisa. Ubana n'umugabo? Ukaba ujya ku mbuga nkoranyambaga muri iki gitondo yakagombye kuba arimo aragukeburira utuntu. Ntawe uhari sha. Ari wowe. Kubona ari guhiga. Ari iwawa cyangwa kwa Kabuga? Ari mu kazi. Nagira ngo ari kwa Kabuga. Ibaze ngashaka umugabo ujya kwa Kabuga se. Ni umumotari. Reka reka. Ntabwo ari umumotari. Wagendeye kuki se ushaka umugabo? Kuko nabonaga ari ngombwa. Uburibwe? Uretse nsubirizemo. Uburibwe? Ntabwo ari uburibwe. Nuze ko wakubona yakubona ugaragara nk'indaya. Reka reka. Gute se ubwo? Nyine imivugire yawe wumva ko rwose uvuga nk'umuntu w'umurakare. Ahubwo imivugire asa n'umuntu unywa ifege. Nyine umuntu w'umurakare. Oya, ntabwo ndi umurakare. Wigeze ukoraho uburaya? Bigaragarira ese? Wigeze ukoraho uburaya? Ibaze umuntu nkanjye se ubwo yakora uburaya gute? Nyine wigeze ubukoraho nyine? Ntabwo byashoboka ko nabukora. Wigeze ubukoraho? Ntabwo nyine byakunda ko nabukora. Asante Ntabwo sana ari ukubaza PDG. ko wabukora, PDG, ari asante ukubaza sana. niba warabukozeho. Ntabwo nakozeho. Muhe. Yeah. Emma, Ko asante sana. wacecetse. Ndi kumva gaso. Okay. So, ni ukuvuga ngo Sandrine, Oui. ujya kubyara umwana wa mbere byakugendekeye bite? Byangendekeye bite? Neza. Nyine wamubyaye mu nzira nziza cyangwa nyine byari bihubutse, wari uhubutse? Umuntu abyara umwana ahubutse se? Hari ukuntu ujya gusura umusore mwakundanaga cyangwa se wenda wagurishijeho ntimukoreshe agapote ugashiduka ubyaye. Mushaka iki? Shabara winsetsa pe. Namubyaye nabishakaga. Eh? Ku myaka yanjye 19. Nibwo wamubyaye? Wari usanzwe ubikora se? Ntabwo bwari Ibiki? ubwa mbere ibyo Ibiki? ukora, ibyo ukora ubu. Wari ufite experience? Nabikoranaga na chéri wanjye. Ubu se Wabitangiye ufite imyaka ingahe? Wabitangiye ku myaka ingahe? Wese wabitangiye ku myaka ingahe? We tubwire, tubwire. Barakubaza nawe Nawe. ubaze se, barakubaza nawe ubaze. Kubera icyo ari kubimbaza se, ashinzwe iki? Ese wazamutse uje gukora iki? Si ukubibazwa? Oya, ntabwo ari byo nari kubazwa. Ah, tumuka. Mutumure. Uje gukora iki? Bazamuka baje gutanga ubuhamya. Natumuke ukareze. Hari Emma. abantu batabazi ikibazanye. Iyo nseko ni iyande? Mumumanuye nabi, mumumanuye nabi cyane. Araza aza kuvuga ubusa. Eme. Muhi. Ko wari Azabanze. umuhamagaye ni ukubera iki? Numvaga nyine Jay akeneye backup. Ema asigaye akunda ubuhamya. Manza yemeye ayenjura ngo buhamye nawe. Hari umuntu Niwe hari wa mbere umuntu ubyenjoyinga. Hari umuntu unyarigiye wiyubashye, urumva ataba batanga ubuhamya mu bagire benshi. Abatora muri Abadukurikiye ari hano hasi se cyangwa? Nibadukandeho, ariko nibadukandeho. Erega umve se, uzi ko hari abantu twabanye nabo munsi wose bagira ngo bumve ubuhamya? Nibadukandeho batugeze ku 10. Njye niba ngeze ku 10 kabisa. Izi safu buriya uzi abantu bari mu muhanda, aba bantu ntabwo bigeze bamanuka cyangwa ngo biyongere, bose bari kubwumva, kumva bashizeho urushinge kabisa. None se uyu wazamuye Emma vipi se? Emma, bite? Yamyotenze se? Ni byiza. Emma yagiye anaduhereza amagift disi. Emma, wagiye kuri video ushaka tukakureba. Muzamure hano hejuru mu kinini nyine. Mushyire kwa nyiraho, muzamure kwa nyiraho. Ntabwo Ngo wiki, Emma? Ubu ngubu ntabwo byankundira. Uraryamye? Ya. Ubaheze? I Kigali. Kigali ko yabaye ngari, na Bugesera yaje muri Kigali. Kicukiro. Niho ukorera? Ibyo ntabwo ari ubuhamya bunzanye. Sorry. Aje gukora iki? Emma no Emma. Uwo mwana Emma. Uwo mwana ntimumucunaguze. Emma byarangiye, ntabwo nabikora disi. Eva niba umucunaguze. Ntabwo mbikora. Ariko arabanza tubwira, tuganirize, niba tutamucunaguza ubwo arabanza turabanza tumubaze. Ariko nk'icyumvana tuwe yashobora kuba bufite, mumureke abanze abe comfortable. Emma, ngo ufite ubuhamya ra? Emma. Yes, ndakumva. Wadukubise udutima wari uri kwigura, ariko n'ubundi turakwibutsa, uratubwira ubuhamya tu, ntabwo uri butugendane. Nako ntabwo mfite, ubwo nta kibazo namanuka. Oya, nta kibazo. Wumva se Emma, Ndakumva. ubusanzwe wowe ukora iki? Njyewe ndacuruza. Ese ko mwese mucuruza, muba mucuruza ibiki? Ibintu byo gucuruza se ko ari byinshi. Wowe ucuruza iki? Ncururiza hariya mu mujyi. Ucuruza mu mujyi? Ucuruza ibiki? Yeah. Ucuruza ibiki? Imyenda y'abagabo, abakobwa, abana, byose. Ndumva wariteje imbere rata. Korera muri shike? Yeah. Urubatse se cyangwa uri single? Ndacyari umukobwa. Igishoro Numva ko cyavuye he se? Numvaga nyine muri kuganira, ndavuga reka mba joining, ariko ndumva Oya, nta reka Uno munsi tuganire urakora se? n'ubundi. Oh. Uno munsi urakajyaho? Oya, niyo mpamvu naje online, ntabwo ndi bujye mu kazi. Okay. Ukunda kuganira se? Yeah, niyo mpamvu nanjye naje hano. Ntabwo uri igifura se? Natubabara ashyire kuri video. Jay, muzamure hano kwa nyiraho, ashyire kuri video. Jay yanze ko tumubaza, nicyo kibazo. Uyu mwana ni mumureke man, uyu mwana ni muzima cyane. Tayifa ari kumuburanira, reka Emma. tuguhe. Ari Emma. gukumakuma icyaha Emma. kitaraba. Ndi kumva Emma. murimo kunshaka, reka nigendere. Emma. Oya, Emma. oya. Ndabasuhuzaga, bye, tuzasubire. Emma, Emma. umva se Emma, wibirakariramo, waje kuganira, reka tuganire. Emma. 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 Yamyutinze. Oh sorry, nari namyutinze. Emma. Mhm. Hari ubwo ujya ubikoraho cyane ra? Sha Jay, sawa. Aranabitinya disi, ntabwo azi ibyo bintu muri kumubaza, aracyafite isoni. Uyu mwana nabonye ni furumu koko, urabona ko Uyu mwana ariko azi ubwenge. Uyu mwana urabona ko atari igihomora. Tayi, ntabwo ari igihomora, ntabwo aramenya ibyo ari byo. Tayi, Yo. ongera umukandira akanyenyeri. Uyu mwana ni muzima kabisa, yabanje adutamo n'uturoza dutamo iki. Emma yaje. Kuri aba byita kwigura, Uyu papa. mwana ni muzima bro. Emma yaje arimo aratubara, ati bino bihomora, ati bino bihomora ni inkora ikose. Uri kumva? Ni inkora ikosa birambaga. None se Kagabo we, iyi content izadukora wowe igusize, ntuba uri kuyumva, nawe uba ubikurikiye, ubwo uzagendera mu bandi. Urumva Kagabo ngo iyi content ngo izadukoraho tuba ngo dusekeramo. Yicaye hano asakoreke. Ngo ni papiya. None se uwo Kagabo yabanza akaba umugabo None se akabona kuvuga. Kagabo nyakugabanwa n'intare izadukoraho wowe gusize. Yaje gukora iki se ari wamuhamagaye? Hari akagabo se kavugana n'abagabo. Ese Kagabo yaje agatanga ubuhamya? Nazamuke. Kagabo ava tubwire uburyo bizadukoraho. Ngo bizadukoraho tubisekeramo. Naza atanga ubuhamya nk'ubwa Mufasa. Kagabo rwose. Ewe, ako Mufasa bimeze bite? Ako Jay, uriya mwana yatanze ubuhamya, buriya abantu bashaka bazakanda akanyenyeri. Uzi impamvu? Uzi ikibazo cya Mufasa ni igihuha. Ikibazo cya Mufasa. Reka twumve muhe. Mufasa uburyo atangamo ubuhamya bwe, abutanga akoresha amaterime ya kigegera, ntabwo umuntu yabibirivinga. Ingorate uzi ko hari ukuntu yavugaga nkavuga ati ameze nk'umuntu uri kujokinga, basanga atari ibya nyabyo. Nibyo nyine nanjye nkubwira ngo yankubise imboro. Icyo cyari cyacumye kiri kuzibafatiraho. Oya, uriya mwango byamubaye, ahubwo ukuntu abivuga wumva atari ibya nyabyo, wumva ari nko Oya. kubeshya, ari ibintu biri aho byo Oya. kugira. Ariko se Kuba abataramu byaramubayeho, byamubayeho.